ku ishuri minerivare yarabuze no kwiga barambwira ngo niga ngo nk'umucengezi ngo ntago ntanditse ngo kubera nishyuye ni bande baba bakubwira ayo magambo ameza atyo ko ntaburi ko ntaburi byagenze bitu kigira kwa muganga bahise bangira mu bitaro baramvura barakuvura bagukorera icyo bita ubutabazi bw'ibanze niba ubisobanukiye cyangwa ubizi none se nyuma yaho nyuma bakimara kugeza uratubye ko bakujyanye bamujyanye kuri libo nyuma yo kugera kuri libo bakoze iki kuri libo byagenze bite batanze ruswa arangije baramufungura aracika ngo agiye Kigali wabwiye ni Kigali ruswa yatanze cyangwa se byagenze bite kugira ngo umenye ko bamufunguye ese wowe wigeze ugera kuri libo wageze cyangwa wagarukiye kwa muganga gusa ngo wagezeyo bose bantu bose baratuje ntago bigeze bakurikirana muri icyo gihe ibyo byose biba ni iki mu buzima cyagusigaye mu mutima n'uyu munsi iki kikubabaza cyane yego warivuje yego baramurekuye aragenda ni iki mu buzima iki kikubabaza wumva yuko wanagarurizo ntekerezo ukumva birakubabaje cyane kimbabaje nari bapfana nta nicyo banapfana uruva baraje baramujugunya kuko n'umuntu umurera nawe ubwo yavuze ko yatubwiye ko n'umuryango w'umwana nawe ntabwo muzi tuvuge ni nkuko njyewe mu gitondo nabyuka nkabyara umwana nkaza nkamuti wawe ututaziranye bikarangira utamenye bikarangira utamenye ngo umuryango wawe ni hehe mbese urumva uyu mwana afite ibikomere byinshi agereko n'icyo nawe cyo gufatwa ku ngufu umva ibikomere afite kuri byinshi ukimara kugera kwa muganga batubwiye ko bagukoreye ubutabazi bw'ibanze bakakuvura uwo muntu we yaraburanye se cyangwa se byaje kugenda bite kugira ngo bamufungure batubwiye ngo yatanze ruswa ariko ntabwo tuzi ngo ruswa yayitanze babwiye n'ikigo yayitanze ntabwo yigeze aburana cyangwa nta muntu ugeze ntabwo yigeze bagiye kuburana arangije aramubwira ati ngo nagende ngo ikibazo cye barakizi akagumya bamusiragiza arangije arabyihorera maze nyuma tuza kumva ati ngo baramucikishije niba uzi kuririmba turirimbire akantu kose wakora nta kibazo mbese akantu kagushimisha katuma abantu badukurikiranye uyu munsi nabo bavuga bati rwose uyu mwana yadususurukije none ku bijyanye n'uburenganzira bwawe wumva ari iki wasaba abantu bashinzwe gukemura ibibazo byawe wumva ari iki wavuga wowe ikintu navuga ko mwamukurikiranwa akagikozwa ibyo yakoze akaryozwa ibyo yakoze umusabe ugire ubutumwa uhereza abantu b'abagabo cyangwa abasore bahohotera abana b'abakobwa gira ikintu ubabwira ikintu nababwira nuko bareka guhohotera abana b'abakobwa nabo ni abantu nk'abandi rwose bisubireho yeba bategereza bashake abantu bakuze none baramubuza baraguhohoteye baguhohoteye batese baragukubise baragutwaye bagushyira ahantu usanga utahazi ni gute baguhohoteye dusobanura uburyo byagenze uburyo baguhohoteyemo bamfashe ku ngufu bagufashe ku ngufu urusobe rw'ibibazo byinshi nishakire igisubizo umukobwa ushoboye wiyashe agaciro inzira ya makobwa makobwa ese we ba basore bawe babona akazi bakirangiza umwe mukuru atukanshakira amafaranga ngacuruza ingayo murumuna we ati nge nyihera make nge muri IBTC kwiga film making ubuze ibyabaye nyagucuruza amafaranga murumuna we wiyigiye umwuga ubu ni umukire ni utunze imiryango ngo uzashobora hanza IBTC Film School ni kwa Rubangura muri etage ya 4 mu muryango 406 wanahamagara 07 788 5432 bitihise ukajya ku rubuga www.ibtcfilmschool.com reka rero mwifurize ikaze kuri inzira y'amakobwa mu kiganiro gikunzwe kandi cyiza duhora twifuza yuko cyakugirira umumaro
reka rero nanone nkwifurize kugubwa neza uwo budukurikira uri hanze y'u Rwanda udukurikira uri mu Rwanda mu ntara zose uko arenye ndetse n'umujyi wa Kigali hanyuma rero nkuko bisanzwe inzira y'amakobwa ni yanzira umwana w'umukobwa aheramo akivuka inzira igomba guharurwa kandi kitabwaho kuko umwana w'umukobwa ni umwana w'agaciro mu muryango nyarwanda ndetse n'umuryango we bwite. Ntabwo ndi ngenyine rero mu kiganiro nkuko bisanzwe ndi kumwe na mugenzi wanjye Elevani Namsis. Njyewe rero nongeye kwigarukaho ndi mutetereza na Shifa hanyuma hagati yacu nkuko bigaragara dufite umutumirwa wacu mwiza cyane twishimiye kwakira kubana nawe. Ikaze mu kiganiro inzira y'amakobwa. Urakoze. Aha. Twagiye rero ugiye kutwibwira utubwire utubuye he utubwire uriga se wiga mu kangahe n'umwanya wawe ngo twibwire. Oye. Murenge wa Muhanga. Karere ka Muhanga. Umudugudu wa Kumukenya kagari Kanganzo. Nkaba niga mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye. Hanyuma uratubwira ubana n'ababyeyi sura bafite byifashe bite? Mbana n'umukecuru na babyeyi ngira. Ababyeyi ugira. Iyo uganiriye n'uwo mukecuru se wumva ari nyogokuru wawe wumva akubwira ko ababyeyi bawe bapfuye cyangwa bahari amakuru ajyanye n'ababyeyi bawe yifashe gute? Rako na babyeyi mfite baje bakanjugunya iwe akamfita kandera. Yarabyutse abona urahari. Ntabwo ayigeze ababona se nawe ubwe ntabwo abazi. Nawe ubwe ntabwo abazi. Nawe ntabwo abazi. Mbese uri umwana yabonye wageze iwe barakurera gusa nta wundi muntu azi nawe ntagazi famiye yawe se cyangwa arayizi wenda nuko ababyeyi batababonye bazi uwo munsi kuhagusiga. Ntabwo ayizi. Ntabwo ayizi famiye. Mbese ubwo ubarurwa kuri uwo mukecuru niwe wawe? Umunsi abikubwira wari ubimubajije cyangwa yaricaye akubwira amateka yawe uko ameze cyangwa wabyumvise mu bandi? Yaricaye yarabimbwira. Yabikubwiye ugize nk'imyaka ingahe? Nk'irindwi. Imyaka irindwi. Kuva wagera kwa mukecuru wawe ni ibihe bintu wabonye byagushimishije cyangwa byakubabaje kuva wagera kwa mukecuru wawe ukigerayo? Ikintu cyanshimishije ni uko yakomeje akandira atitaye ngo nta babyeyi mfite. Ikindi cyambabaje nibaza ati ababyeyi banjye baba hehe ki batandeze. Uyu mwanya hari ikibazo ufite kuko urumva waje hano bitewe nuko watubwiye ko ufite ikibazo kandi ushaka kutugezaho ushaka no kugeza ku bantu badukurikira cyangwa se abashinzwe kugikemura tubwire ikibazo cyawe ikibazo uhuye nacyo ni ikihe? Ikibazo uze kuvuga cyane kugira ngo badukurikiranye baze kukumva uze kongera ijwi. Ikibazo mfite nuko bamuhoteye. Uko rero wabikoze yaracitse none baramubuza. Baraguhohoteye, baguhohoteye batese, baragukubise, baragutwaye bagushyira ahantu usanga utahazi. Ni gute baguhohoteye? Dusobanura uburyo byagenze uburyo baguhohoteyemo. Bamfashe ku ngufu. Bagufashe ku ngufu. Uwo muntu wabikoze se wari usanzwe umuzi, mwari muturanye, ese mwahuriye he ubundi kugira ngo bigiye kubikora gutyo byatangiye gute? Yaje ni nkaho yaje kwiba nsanga ndahari uko aranyirukankana ahita amfata ku ngufu. Yaje asanga mu rugo iwanyu nta wundi muntu wari uhari? Uwo muntu ntabwo yigeze umumenya se cyangwa usanzwe umuzi? Ntabwo nari muyobewe ariko nanone ntabwo nari nzi uwo ari we kandi ni nkaho twari duteganye duturanye. Mwari muturanye wari usanzwe umubona? Hanyuma bikimara kukubaho wabibwiye nde cyangwa warabanje ubura uko ubivuga ubura aho uhera ubivuga byagenze gute kugira ngo
abantu ubibabwire se bikimara kukubaho wabibwiye nde wa mbere n'umuntu wahanyuze ku muhanda ndamubwira ati hari umuntu unkore umfashe ku ngufu arirukanka aramwirukanka namusanga mu kabande ngo ari gukaraba aramwirukanka na baramufata bamujyana kuri ribu njeje bahita banjyana kwa muganga ukigera kwa muganga ni iki bagukoreye wese ninde wajyanye nandi kwa muganga wajyanye na mukecuru cyangwa se wajyanywe n'uwo muntu wari ujeje kugutabara yirukanka n'uwo muntu yajyanye n'umukobwa w'umukecuru menye n'umukobwa w'umukecuru none ni iki zagenze bitu kigera kwa muganga bahise bangira mu bitaro baramvura barakuvura bagukorera icyo bita ubutabazi bw'ibanze niba ubisobanuke cyangwa ubizi none se nyuma yaho nyuma bakimara kukugeza uratubye ko bakujyanye bamujyanye kuri ribo nyuma yo kugera kuri ribo bakoze iki kuri ribo byagenze bite batanze ruswa rangije baramufungura aracika ngo agiye Kigali wabwiye ni Kigali ruswa yatanze cyangwa se byagenze bite kugira ngo umenye ko bamufunguye ese wowe wigeze ugera kuri ribo wagezeyo cyangwa wagarukiye kwa muganga gusanga wagezeyo babanje banjyana kuri ribo barangije bahita bategereza imodoka ya ngo niba ari polisi ze kunjyana barayibura duhita dutega moto mwateze moto mujyahe yaberekeje he Kabgayi mwagiye Kabgayi ikabwo yarugiye kumara cyangwa kwa muganga warugiye kwa muganga ukimara kugera kwa muganga batubwiye ko bagukoreye ubutabazi bw'ibanze bakakuvura uwo muntu we yaraburanye se cyangwa se byaje kugenda bite kugira ngo bamufungure batubwiye ngo yatanze ruswa ariko ntabwo tuzi ngo ruswa yayitanze babwiye n'ikigo yayitanze ntabwo yigeze aburana cyangwa nta muntu ugeze ntabwo bigeze bagiye kuburana arangije aramubwira ati ngo nagende ngo ikibazo cye barakizi akagumya bamusiragiza arangije arabyihorera maze nyuma tuza kumva ati ngo baramucikishije umuntu wari ubirimo ninde wagukurikiranye ko watubwiye ko nta babyeyi ufite na nabuzi mukecuru wawe mukecuru wese ni mukuru uwo mubana cyangwa ni mutoya arakuze n'umukecuru ninde wagukurikiranaga rero muri ibyo bibazo byawe wari ufite ninde muntu wakwitayeho mu gukurikirana uwo muntu wari waguhohoteye ni mukecuru niwe wajyaga kuri polisi birangira n'ubundi uwo muntu ugiye kubona baramufunguye ntabwo yigeze muri inzira byaciye base ngo bamufungure ko tubwiye ngo ni ruswa se babwiye n'iki kari ruswa kari cyo ndakibaza uyu mwanya icyatubwiye ko ari ruswa nuko yagendaga bakamubwira ngo babirimo kamutsiragiza ya kumubwira ngo azagaruke ejo ngeze aho ararambirwa bivamo basiragizaga nde mukecuru rangije aramubwira ati uzagaruke ejo ngo ibibazo byawe turabizi ngo ibiki n'ibiki rangije kumbi barimo baramushaka uburyo bamucikishamo uwo muntu se amazina ye mwigeze muyamenya ngo ni Munyaneza ati ngo Munyaneza Gastoni uwaguhohoteye niko yitwa none se ukigera bakimara kumufungura ese ntago bongeye gukurikirana ngo bumenye impamvu nta byararangiye gusa ntago twamenye nyine ubwo yaracitse ngo agi Kigali ariko ntago twahise tubyihorera ese kuri ribu bamujyanyeho ni iyihe ahantu yarafungiye aho bambaje kumujyana yitwa ngo iki ahantu hatubwira hari Mu murenge wa Muhanga ari ku murenge wa Muhanga niho bamujyanye nyuma ubona bamufunguye ntibamenye uko byagenze mukecuru wawe nawe birangira atakomeje gukurikirana bamusiragije ararambirwa arekeriyo uyu munsi wa none uyu muntu ujye umubona cyangwa ntabwo ukimubona ntabwo mukimubona yahise agenda ntiyagarutse umva ngo yagiye ahagana he ngo Kigali Kigali wumva ko ariho bavuga aba Ese byabaye ufite imyaka ingahe icyo gihe ubundi ntabwo atubwiye imyaka wari ufite icyo gihe ntabwo atubwiye ufite uyu munsi wari ufite imyaka ingahe gufatwa ku ngufu nari mfite 9 3 ufite 9 3 primaire uyu munsi ufite 14 ufite 14 ugeze mu wa mbere secondaire ibyo bintu byigeze bimenyekana muri quartier ku ishuri mu kubana mwigana wigeze usanga barabimenye ntabwo bigeze babivuga ngo bajye bagusereereza bikubangamire mbwira nyuma y'ibyo byose haje kubaho iki
baranzererezaga kavuga ngo ni mukaga sitoni ukabyumva ute ukabyakira ute warwanye gute iyo ntambara cecekaga nkabihorera wabashaga kwiga se muri iyo minsi iyo wagendaga mu ishuri cyangwa ugahura na bagenzi bawe ukumva barimo kukwita mukaga sitoni nariga ugatsinda se ukabona birimo kugenda nkuko byahoze nta muyobozi nta mwarimu wigeze ubibwira nibura ngo ufashe kuba yababuza ngo be kukuvugaho gutyo ntabye nababyiye nase ubuyobozi bw'iwanyu butarubwo kuri ribu ku mudugudu urumva barabizi ko afashwe ko ni ibintu byavuzwa tuye ko byavuzwa n'abanyeshuri bakabimenya nta muyobozi cyangwa se umubyeyi mwamuturanye waba waragize umwete wo gukomeza gukurikirana niba mukecuri yaragize imbaraga nkeya ntashobora gukurikirana kubera bamusiragizaga nta muntu wigeze afata uruhare cyangwa se agira umwete mu gukurikirana wundi atari mukecuri wawe bose abantu bose baratuje ntago bigeze bakurikirana muri icyo gihe ibyo byose biba niki mu buzima cyagusigaye mu mutima n'uyu munsi iki kikubabaza cyane yego warivuje yego baramurekuye aragenda niki mu buzima iki kikubabaza wumva yuko wanagarura izo ntekerezo ukumva birakubabaje cyane kintu kimbabaje narihanganye ndabyihorera warihanganye urabyihorera uyu munsi wumva ari n'izihe ngaruka byakugizeho nyuma nyine kuba warafashwe ku ngufu n'izihe ngaruka wumva bikugiraho uyu munsi nta kintu na kimwe wumva bikubwiye se cyangwa hari ikintu nyine wumva muri wowe cyangiritse hari cyangiritse ni ikihe tubwire nk'ikintu uba wumva muri wowe kimeze uko kitakwiye kuba kimeze yigire mibi ubukene n'ibibazo byinshi bidashira se mama mukecuru wawe yatubwiye ko na mama ufite sorry mukecuru wawe uyu munsi ubona ashoboye kuguha ibintu by'ibanze ukenera ubona afite ubushobozi bwo kuba wenda yakurihira ukiga cyangwa se ubona ko ibyo afite arabima yadafite akabireka ese uwo mukecuru afite abandi bana bakuru cyangwa arabafite bakuru basi baba barakoze iki mu kugukurikirana ko wenda bari bahari mukecuru bakananirwa baba barakoze iki nta kintu bigeze bakora nabo nta kintu bigeze bakora ha ni ikibazo gikomeye rero abantu mudukurikiranye murabyumva ni ikibazo gikomeye urumva umwana yahuye n'ihohoterwa arahohoterwa kugeza uyu munsi wa none ntacyo nta wamukurikiranye urumva ikibazo nta babyeyi afite wenda ngo umubyeyi we ari buze kugira emosiyo cyangwa se agahinda k'umwana we azi kumukurikirana urumva ni imfubyi nawe ubwe nta nabazi urumva mu by'ukuri umwana ahuye n'ikibazo gikomeye ntazi ababyeyi be ntazi ngo mama nuhe papa nuhe ntazi n'umuryango we none hakubitiramo n'ikibazo cy'ihohoterwa urumva umwana afite ibibazo byinshi nuko akiri umwana nyine urumva no kubivuga ntabwo bashoboye kubisobanura neza ariko ikintu cyatumye twemera kumwakira uyu munsi nk'uko inzira ya makobwa ibiganiro buri munsi tubagezaho biba bimeze dukeneye gukemura ibibazo by'abantu ntabwo twaje hano kugira ngo abivuge mu byumve nkaho ntabwo ari inkuru nziza turi kurata ntabwo ari ibiganiro byiza twaje tubateguriye ngo tuvuge ngo ni ibintu ubwiza twabazaniye cyangwa kubashimisha ahubwo iyi nkuru irababaje cyane kumva umwana wese n'undi wese bishobora kuba byabaho ukarebera ukabyihorera menya ko urimo gutakaza agaciro k'umwana w'umukobwa kandi uko ugatakaza niko n'iterambere ry'igihugu risubira inyuma cyane uyu mwana mbwira wigeze kumbwira kare tuganira ku bijyanye na mama wawe urambwira ngo ujya wumva ngo aba mu mujyi ibyo bintu iyo ubyumvise wumva muramutse muhuye uyu munsi ni nk'ikihe kibazo wamubaza ikibazo namubaza ati kuki wambyaye ukanjugunya kuki utandese ese ntabwo ujya wumva wenda niba wumva amakuru ya mama wawe ntabwo ya papa wawe ujya uyumva wenda ngo wumve bakeka aho yaba ari cyangwa se wumve bakeka uwo ari we ntabwo njya nyumva ntabwo ujya uyumva wumva ya mama wawe bavuga bati aba mu mujyi ntujye wumva ufite amatsiko yo kuba wabona mama wawe ku buryo ushobora kuba wamubaza papa wawe se basi mubonye nabimubaza wumva wabimubaza nuko mubonye nanamumenya ntabwo wamumenye birumvikana kuko bagusize ukiri umwana nawe ubwawe ntubazi birumvikana ko utamumenya uyu munsi ni iki wifuza cyangwa se ni iki wasaba uba wumva ari ikihe kintu wumva kiri ku mutima wawe washyira ahagaragara ukavuga uti narahohotewe nta n'ababyeyi ngira ni iki kintu wasabaho cyangwa wifuza ikintu nasaba ni uko mwadufasha mukadukura ahantu tuba
tubana mu ishyamba beze duturanye n'akabandi kandi batwiba buri munsi cyane ko n'uwo waguhohoteye yarajaje kwiba aje kwiba none kubijyanye no kuba uwo ngo waguhohoteye wumva uyu munsi hakorwa iki cyangwa se wumva uburenganzira bwawe usubize uburenganzira bw'umwana cyangwa se uburenganzira bw'ikiremwa muntu ntubiziho uriye gufite imyaka 14 birumvikana uracyari mutoya ariko ndakeka wabo biziho ari kwa kaga kabaho rwose ubwuzi wa muhungu wanyiciye amafoto kwambiye ngo reka mpa amafaranga ngo twongere dukodeshe imyenda y'abageni ngo nawe yongera dufotore nkaho birimo kuba hanyuma subwo gitifu muramuhamagara nawe muri iyo kinamicora suko kandi ubundi nahe nakubwiye ntibishinge IBTC rwose nibo bahanga mu gufotora ibirori sinzi niba uri kumva karite byikorewe n'abarimu babyigisha IBTC uyu ni wa mwarimu usobanutse ku mashusho bigashimangirwa nabo yareze bahagaze neza ku isoko ry'umurimo IBTC byayiteye ishema itibi byiza bikeneye akanyuzo ituzanira IBTC production ariko tekereza umutoza wo guhamiriza yigiriye mu mudiho aho nabwo ashakisha ushaka filime documentaire ikoze kinyamwuga urifuza ubutumwa bwamamaza ibikorwa byawe bikaba kimenya bose egera IBTC production kimwe na ufite ibirori wifuza ko bitazibagirana cyangwa uri umuhanzi ukeneye clip y'indirimbo nibavuga IBTC production uzumva ifoto ikeye yayindi yivugira iwabo wa graphic design na web design ibi byose kandi bigakorwa bitakugoye mu giciro mu kanya nk'ako guhumbya IBTC production ni Kigali kwa Rubangura muri etage ya 4 mu muryango wa 406 wanahamagara kuri 0788585894. None kubijyanye n'uburenganzira bwawe wumva ari iki wasaba abantu bashinzwe gukemura ibibazo byawe wumva ari iki wavuga wowe kintu navuga ko mwamukurikiranwa akagikozwa ibyo yakoze akaryozwa ibyo yakoze uyu munsi wumva icyo kintu bagufasha wumva icyo kintu wasaba ukagira nawe uburenganzira bwawe mbese ese ubundi iyo utekereje wumva ikintu cyaba cyaratumye wamurekura wavuze uti ndi ruswa wowe utekereza ko iyo ruswa yabaye itanze ikemerwa kubera iki ushobora kuvuga uti wenda ruswa barayitanze iremerwa kubera wenda babonaga nta muntu ukomeye mfite uri bunkurikirane ushobora kuvuga uti se wenda barayitanze wenda kubera we yari umuntu umeze gutya bitewe n'uko umuzi urumva twe ntabwo tumuzi wumva nyine ruswa yaremewe kubera iki cyangwa se wumva impamvu banze kugukurikirana ari iyihe mpamvu impamvu banze kunkurikirana ko babonaga umukecuru ashaje atazagomeza kwirukanka navuga ati reka tumwihorere wumva mu kubijyanye n'uwo muntu waguhohoteye ese nta kintu yagusizemo ku buryo ushobora guhura n'umuntu ugahita wikanga ko ibyo bintu bishobora kuba bigiye kongera kukubaho ntago ibyo bintu ujye ubyiyumvamo ntago njya mbyiyumvamo uhura n'umuntu w'umusore cyangwa umugabo ukumva nta kibazo ugacaho nawe agacaho nta na rimwe iyo shusho ikugaruka mu maso iyo utekereje uyu muntu waguhemukiye ni ikihe kintu wumva ntabwo ariko dutanga ibihano cyangwa ntabwo ari nawe utanga ibihano muri twese nawe ufite mu nshingano ariko wumva uramutse uhawe uburenganzira bwo kuba wamuhana cyangwa se bwo kuba wahabwa ubushobozi bwo kumukorera ikintu wifuza wumva ari nk'aho wamukorera iki ukurikije akababaro yaguteye kintu namukorera wamufungisha ubundi bikarangira nyine ubuzima bwawe bwo wabaha ubutabazi yazavamo yaramenye ubwenge niyo ngiri guhohotera abandi bana bagenzi bawe ni ikibazo gikomeye ikibazo kitoroshye kandi mu by'ukuri umuntu wifata agafata umwana ku myaka igira sikenda yatubwiye ni icyenda ku myaka icyenda mu by'ukuri uba wumva bimeze bite wa mugani we uba ufite ubwenge cyangwa wa mugani nta bwenge uba ufite ubukwiye guhura n'ibintu bituma umenya ubwenge
Shifa, ikigaragara cyo kangwiza ukuri hano hanze hari abana babaye benshi urumva ingu yaba yatinyutse akavuga ati ngiye mfite ikibazo cyanje naza nkavuga aracyari umwana muzihangane ntabwo muzamubona isura ye muzabyihanganire byo mugomba no kumenya kuko umwana aracyari mutoya ntabwo tuzamubona ntabwo turamubereka uyu munsi afite imyaka 14 aracyafite 14 rero ku expose isura yawe ikajya hanze ntabwo nkuko mugenzi wanjye yabivuze yari inkuru nziza ntabwo ari ibintu turata ariko ni ibintu bikwiye kuvugwa kugira ngo byorohereze wa umuntu birimo imbere byo binatange umwanzuro cyangwa isomo ku muntu ubikora umuntu ubikora niba uzanagira gutyo nakireba iki kiganiro n'ukuru zigaye Shifana ari nyibivuka uyu mwana akeneye ubutabazi ubutabazi bukamvuga ubutabazi wenda umutagira mu rwego kwa muganga cyangwa se ubundi akeneye uburengezi bwo guharanira uburenganzira bwe urumva niba uyu mwana uyu munsi wa none avuga ati ntabwo nzi data icyo ni igikomere cya mbere afite ntabwo nzi mama icyo ni igikomere cya kabiri afite ntabwo azu umuryango icyo ni igikomere cya gatatu afite nibura hari ufite se na nyina wenda akaba bonaho ubwa wenda ari cike ntabundi muryango wenda abafite noneho wenda akaba atafite se na nyina ariko wenda afite umuryango aziyisangamo none umunsi wa none avuga ati umuntu ndera ntabwo ntacyo bapfana nta nicyo banapfana uruva baraje baramujugunya kuko n'umuntu murera nawe ubwo yabuze ko yatubwiye ko n'umuryango w'umwana nawe ntabwo muzi tuvuge ni nkuko njyewe mu gitondo nabyuka nkabyara umwana nkaza nkamuti wawe ututaziranye bikarangira utamenye ngo umuryango wawe ni hehe mbese urumva umwana afite ibikomere byinshi agiye ko n'icyo nawe cyo gufatwa ku ngufu umva ibikomere afite ko birashize afite ibikomere bikomeye nge namubwira ngo komera nakomere uyu munsi naherekare mbi kubwira ndakubwira ngo uruwa gaciro kandi ko kuruwa gaciro ntago ndimo kukubeshya sibyo uruwa gaciro wiyumvemo ko kuva baragutaye aho ngaho ntugira ikikurya ugatambuka ibyo bintu byose menya ko Imana igukunda kandi natwe turagukunda ubwo twakubonye twagukunze sinabikubwiye nakwishimiye twakwishimiye twese yego hanyuma iyo nzira yose urimo kunyuramo ni inzira ikwiye guhinduka ayo mateka agomba guhinduka amateka agomba guhinduka ntabwo uzahora mu mwijima naho muri amahirwe tugira igihugu cyacu kiragifite uburyo bwo kwita ku bana uko byagenda kose turamukunda n'igihugu kiramukunda umwana n'uw'igihugu urumva inzira waciyemo urumva ibihe byose waciyemo uyu munsi ni ibihe bitoroshye mu by'ukuri ariko umuntu urimo kubitega amatwi akabyumva arumva mu by'ukuri hari ikintu kibura cyangwa se hari ikintu kitagenda neza ariko nanone ntabwo twakomeza kubyimagina kandi uhari sibyo noneho mbwira wowe wifuza iki wifuza ko byagenda gute ubuzima urimo uyu munsi wifuza ko bwahinduka mu buhe buryo wifuza ko mufite ubushobozi mwamfasha aho tuba nabe na mibereho ihari ku ishuri ho no gutwaka amafaranga y'ibizamini kandi nayo dufite no munsi nasibye ikizamini kubera amafaranga mbese n'ibibazo hanyuma ibijyanye no kurya iyo umuntu agiye ku ishuri akaba atariye hari ukuntu cyangwa se yariye nabike ntahage hari ukuntu mu by'ukuri amasomo atinjira neza ibi aho mubaho watubyingaho muba ntago ubuzima burimo kugenda neza burimo kugenda nabi mu buhe buryo mubona ibyo kurya cyangwa n'ugucunganwa naho kuryama gusa ugutunganwa naho kuryama ibyo kurya tubibona rimwe na rimwe ubundi ku ishuri minerivare yarabuze no kwiga barambwira ngo niga ngo nk'umucengezi ngo ntago nanditse ngo kubera nishyuye ni bande baba bakubwira ayo magambo ameza atyo ko ntaburi ko ntabure n'ubukubwiro tibiga mu mucengezi ntabwo yishyuye ese iyo bigeze kugiye cyo kurya tuziko uyu bungo hariho uburyo bwo ko abana bose barira ku ishuri wowe uryute ubwo ku ishuri ntabwo urya naho cyangwa se ibibazo bihera mu rugo mutarya no ku ishuri nabwo ntabwo urya cyangwa se bigenda ku ishuri ntabwo nyika ngo kubera nishyuye ntabwo urya kubera utishyuye ese ku ishuri ku ishuri abandi bajya kurya uwo ukajya hehisi ahantu mba ngiye nyine bamara kurya nkongera nkazamuka uvuga cyane ntabwo uri kuvuga cyane iyo abandi bagiye kurya ndeba ahantu mba ngiye narangiza barangiza basona icyuma cyo gusohoka nanjye nkazamuka nawe ukagenda ukajya ku ishuri ukajya kwiga kandi utavuye kurya ndetse iki kibazo hari ubwo mu buyobozi bw'ikigo hari umuyobozi n'umwe wabukizi wenda ngo babe bakureba ukuntu bagufashamo nabo ukiga neza ese biga mu kigo cya leta cyangwa biga mu kigo kigenga
ikigo cya leta. Wiga mu kigo cya leta. Uhari ubuyobozi bw'ikigo bwawe bizi ikibazo waba ufite kudafite ababyeyi bakaba bazi inzira uburyo ubaye ubuzima bwawe cyangwa nta n'umwubuzi. Nungo bose mu buyobozi se bwa leta bwo butari ubwo mu kigo bwo hari umuntu uzi ubuzima bwawe wabayemo ku buryo nk'icyo kibazo cyawe yakigeza ku bayobozi b'ikigo bakabimenya cyangwa nabo ntabyo bazi nako mbizi niba babizi ntabwo bizi niba babizi nta mfashanyo zijya zibagiraho se mu rugo wanyu hari uburyo bajya bavuga twende abantu bari mu kicuro runaka tubagenera inkunga ibyo ntabwo mwego bijya bibagiraho iwanyu ntabwo bijya bitugera muri mu kicuro cyakangaye nibo babo bizi kabiri muri mu kiciro cya kabiri nahunga nimwe igibageraho muraho gucyo nyine gusa kubijyanye no kubona ubwisungane mu kwivuza mituweli muyibona mute tuwere nayo ngo bari badutangiye igice ariko ntabwo iruzura neza ntabwo yuzura neza ikindi ubwo kiva hehe babatangira igice nange mukitangira ikindi ntabwo nibari ku karere bari bagitanze ibindi ayandi nago barayabona kandi umucecuru yaravunitse nago arajya kwivuza nabwo yarajya kwivuza mu makuru tuganiriye mu bintu byose wanyuzemo kandi ukabuniga wumva mu byukuri ufite izihinzo ziwumva uzaba iki wifuza kuba iki kuba muganga nakaye kantu kajya kagushimisha tubwira kantu wisanzure uracyari umwana muto yize kuririmba cyangwa se ufite akantu kagushimisha tubwira kantu kagushimisha nakaye natwe dusetse ariko duseke niba twishime niba tubyese ko uwa bivuyemo iby'agahinda wabize ku ruhande ubu ngo ugerageza kwishima ngo natwe tubwira akantu kadushimishe nakagushimisha akagushimisha natwe ukatubwire twishime nakaye nibuze kuririmba turirimbire akantu kose wakora nta kibazo mbese akantu kagushimisha katuma abantu badukurikiranye uyu munsi nabo bavuga bati rwose uyu mwana yadususurukije mama akunda kumbwira arankunda papa akunda kumbwira arankunda ababyeyi banjye barankunda bose barankunda ikintu gituma wowe mu byukuri wumva wifuza kuba umuganga ni igiki ko mbaye umuganga navura mukecuru navura n'abandi bantu bose mbese wumva mukecuru we kuba arwaye ukavuga uti nibura ngize amahirwe kwa muganga namwivurira kumva byagufasha bikagutera umwete wo kumva waza ba muganga inzozi zawe rwose Imana izagushyigikira hamwe n'abanyarwanda twese tuzafasha uburyo bwo gushyigikira kandi inzozi zawe uhumuruza zigeraho sibyo uzabiharanire kandi bizakunda we ntuzacika intege nakubwiye ngo iyi nzira yose urimo kunyuramo ni umwanya wacu ni umwanya wawe ni umwanya w'abazakurikira iki kiganiro kugira ngo tubashe kuyiharura ibyo byose bivemo nakubwiye ngo ibi byose bigomba guhagarara dufatanyije nawe dufatanyije n'abadukurikiye dufatanyije n'inzego zishinzwe gukemura ibibazo aha uvuze ikintu cy'inzego ndabyibuka uyu mwana yatubwiye umuntu wamuhohoteye atubwira nuko yacitse ariko yanatubwiye urwego rwari rwamufashe cyangwa yari yashyikirijwe rwose warwego we nubona iki kibazo rwose wongere ukurikirane uburenganzira bw'uyu mwana gute umwana ahura n'ikibazo muzi neza ko nta muntu niba umwana adafite ubushobozi niba umukecuru adafite ubushobozi bwo gukurikirana umwana gute abaturage rega n'abaturanyi bakwiye kuba maso n'uw'igihugu umwana niba nta babyeyi azi ntabwo mwavuga ngo umwana ngo ntasenga agira ngo nta nyine agira ngo ntabwo bitureba mukurikirana uyu mwana bamenye ikibazo cye afite aho baherereye hose abayobozi baratwumva mukurikirane kino kiganiro cy'inzira y'amakobwa muratwumva mwa abantu mwe rwose mufite inshingano zanyu umwana we yavuze ngo ni ruswa niwe byivugiye ntabwo tubizi twebwe ntabwo tubihamye kubera tutabizi uburyo byagenzemo ariko niba umwana ungana utya mu mutwe harimo ko umuntu yatanze ruswa akavuga ngo umuntu yatanze ruswa kugira ngo nabonerwa uburengezi cyangwa se nabonerwa uburenganzira bwanjye urumva kandi ikintu gikomeye niba umwana ungana utya ko mu Rwanda tuzi ko ikintu cya ruswa tukirwanya buri munsi umunsi ku munsi niba umwana ungana utya azi ko gutanga ruswa bibaho akabuzwa uburenganzira bwe murumva atari ikibazo dufite gikomeye mu gihugu bityo rero dufite n'inzego z'ubutabera inzego zose zishinzwe gukorera ubutabera abantu b'inzirakarengane umuntu ushobora gufatwa ku ngufu ku myaka icyenda nawe byiyumvisha ari nk'umwana wawe w'imyaka icyenda rero uyu mwana akwiye
kwitabwaho akurikiranwa amazina y'uwo muntu yakurikiranwa kandi yafatwa iki gihugu ntabwo ari ahantu umuntu yishanga buri niyo bari nyuma yake n'abari nyuma yake bajya bakuramo n'inyuma yake barabura bakabazana reka rero dusaba inzego zishinzwe ubutabazi zishinzwe ubutabera gukorera uyu mwana w'imyaka 14 ubutabazi gukorera uyu mwana w'imyaka 14 ubuvugizi uwo muntu wamuhohoteye agafatwa kandi agahanwa bikwiye no kuri rwose ibyo nibyo rero reka tubasabe kutwemerera ducumbikire hano nabwo tugiye burundu ntidusoje turacyagenda tuzana ibiganiro bibi kugira ngo tubashe guhashya tubashe kwamagana ibyo bintu bigenda bikorerwa umwana w'umukobwa narindi kumwe rero na Namusisi Elevani nkuko bisanzwe hanyuma nari nange ndi Shifa Muteterazina umutumirwa wacu nawe rwose twagandiye kandi neza reka tubashimire kandi nkubwire ngo niba aribwo ugifungura ino video niba aribwo ugifungura ino YouTube channel niba kandi ukunda umwana w'umukobwa ukabukunda igihugu ugenda udakoze subscribe kuko nibwo buryo bwonye nibwo kudushyigikira nubundi burahari bwinshi ariko uburyo bwa mbere ufite butari gutwara imbaraga no gukanda kuri subscribe reka noneho umusabe ugire ubutumwa uhereza abantu babagabo cyangwa abasore bahohotera abana b'abakobwa gira icyo ubabwira kino nababwira nuko bareka guhohotera abana b'abakobwa ntabona abantu nk'abandi kose bisubireho je bategereza bashake abantu bakuze hanyuma ni ubuhe butumwa wahereza umwana w'umwana mutoya w'umukobwa cyangwa se n'undi mwana n'undi muntu wafashwe ku ngufu ariko by'umwihariko abana musa nkaho muri bukegero kimwe kandi bahuye n'icyo kibazo wababwira ngo iki kwirinda ibishuko. Hanyuma ku bintu byamubayeho ni ubuhe butumwa bumukomeza wamuhereza no kwihangana agakomera. Hanyuma rero mwabyumvise uno mwana akeneye ubutabazi akeneye gufashwa nkuko yabitubwiye biratangaje kandi biranababaje kubona umuntu cyangwa umwana ku myaka ye 14 ava mu rugo akajya ku ishuri icyambere cyo ibyo ari byo byose ku ishuri ni kure y'iwabo ikindi kandi akavayo n'amaguru akagenda akajya ku ishuri akigatariye hanyuma no mu masaha yo kurya agasuhuka akajya kure y'abandi kugira ngo ajye kwihisha yirinde kuba wenda ategereza igihe ari butahire ni ikintu kitoroshye ntago wakwibushonje ngo bijyemo mu cyukuri hanyuma ku muntu wese ukeneye kugira ikintu yamufasha ubufasha yamuha hari nimero iri kuri screen wayicaho ukabaza uburyo burambuye uko wabigenza hanyuma ukamufasha wabutanze inkunga ikomeye turabakunda cyane murakoze ese we baba basore bawe babona kazi bakirangiza umwe mukuru atukanshakira amafaranga ngacuruza ingayo murumuna we ati nge nyihera make nge muri IBTC kwiga film making ubuze byabaye nyagucuruza amafaranga murumuna we wiyigiye umwuga ubu no mukire ni utunze imiryango ngo uzashobora hanza IBTC Film School ni kwa Rubangura muri etage ya 4 mu muryango 406 wanahamagara 0788 54 32 bitise ukajya ku rubuga www.ibtcfilmschool.com Shakiri gisubizo ndumukobwa ushoboye wiyesha agaciro inzira ya makobwa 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 ni makobwa.